Nabonye kabisa ntarushye. Sha, Sara mboneye akazi. Ajya kumubwira ndabona naratinze, ndi mu biki? Chérie, chérie, cyawe mbabarira barakabisa, sibyo? Ntabwo babarira, babarira. Tekereza kabiri mbere. Oya, mama kabisa, nari naza muri motari kagenda gatanga umuhanda wagira ngo ni kayo kagenda. Izuba wanshyizeho. Cyawe. Ntabwo ari umutwe kubera izuba wanshyizeho. Umeze uteze akoze bagira ukakura karabo. Akorera izuba wanshyizeho. Oya, ni akamotari natize, akamotari kagiye ngo ngo karazungu. Motari se yagutwaye ku Karangira ntara? Karangira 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 ibyo. Ugiye mu ntara ariko. Oya. Reba izuba wanshyizeho, ndumva. Nateze umumotari ngo nagiye muri Kigali. Yesu, urabona umwana wo kuza ushukisha ibyo ngibyo, ubwo sinzanye icyo kujya twiyumva. Oya, ntabwo kubera ko serivisi n'ukuntu nje muganga. Uje n'umutwe ngo. Uzi ukuntu nyura, uzi ukuntu. Ngiye mbabarira. Niba warakaje muri ubwo kukuzana utuntu kugira ngo wishime. Ishimwe. Maze urashimishwa n'iki? Uzi kumbona byo ntibihagije. Nyine birahagije, ariko ntabwo ari neza. Sinzi. Ntabwo nabyakana nyine. Ikosa gusa nuko ntazi igihe, ariko ngize vuba, sibyo? Kesa rero njyewe usanga nifitiye ibitotsi. Ah, ibitotsi ko nta kibazo. Njyewe ngomba gukomerezaho Arashyushye. n'ibya Wagize ngo birarangize. Ko namubonye namukurikiranye hano ndetse wamutse hamagara. Sakindi, sohoka. Hamagara, muhamagare asohoke vuba, muhamagare. Sakindi, sohoka. Ese kubyumva? Niba babuye Batista we, Sakindi araje niwe uzatwishe. Niba atwishe, agasaza noneho karanyica. Noneho karagasaza karatwica se. Sakindi nta wundi muntu waza. None tugenze kugenda yigenda. Vayo! Uramba wicare. Vayo, vayo. Hano neza wakinnye. Sakindi, sohoka. Chérie, umva, ntabwo ari we, ahubwo ni amashyano y'abagore. Ntazi ngaturuka he, ntazi ngashaka iki. Koko. Ubu yaba Sakindi byagenda gute ngo chérie? Impande impande, sibyo n'izindi. Nivugishe ziriya shyano z'abagore zivuye ku ubu muryango. n'utuzi nk'uyu. Shabyihorere, aho kumva. Mwana we, wapfuye noneho. Nasohoke mu buryo kumva ko wowe wabyiboneye. Akoze ibiti byanyu. Mwiriwe. Habaye iki, madamu? Kumura amaso atarayabona, eh, ni ikihe kibazo? Nuko menya twibeshye, hari umuntu tuje gushakira hano, ariko umenya twibeshye. Kwibeshya ku buryo mwaza guhunga muragukira mwabishye? Reka Eh? tuvugane. Uko bagenda rero kwa mbese imisatsi bashyize hejuru kurabonera ntacyo nisango tuzugura umusatsi, ibintu mu gitondo. Sina akazi mfite. Abaganga mujya mubura akazi? Oya. Cyangwa ubwo warabiretse? Ngira kenshi tuhura ubwonko. Kwa kugira ngo Ubu ngubu urimo ugendagenda. Duhura n'inkomere, duhura n'iki, duhura n'abagore batwite, tugahura n'iki n'ababyara, ni ibintu byinshi biba biturimo. Yego, none se kwe nta nuza umusaza bita Sakindi bamuzi? Sakindi, oya, ahubwo utambaje ibyo, njye maze iminsi nanagushaka ndakubura. Oya, winyibagiza, maze iminsi ngushaka, nagushatse mfite akantu k'akarori, ndaguhamagara, ndahamagara mbere mu gitondo. Kuri telefone? Yes, nagomba kuri telefone cyane. Telefone se ugacobe? Ndahamagaye, nohereza SMS, ndagiza kunsubiza ndakwese mupenzi twapfuye. Telefone yanjye rero. Nzi ko uri umugabo udakunda. Ubu telefone yanjye nayo. Navuze none yazaza kwivuza iwanjye. Telefone yanjye nayo. Ahubwo ukivuga ibya telefone, telefone yawe, ufite ka telefone ngo ntize nkwereke? Oya, mutiza telefone ze gato. Ntiza gatoya nkwereke. Ikote gutya? Nta telefone mfite. Kageze mutiza mupenzi wayigurisha. Dore ngire ntya, ni ukuvuga ngo umuntu bita Sakindi rwose. Sakindi? Sakindi, ni ukuvuga ngo Sakindi uriya mbereye mu nzu yarambwiye ngo nimutize ngo ahamagare umuntu. Sakindi sinyamumenya buriya ngenda. Ntabwo ujya umumenya, niza mpamagare. Numva sinzi ikibazo yaba afite. Ntaza, Noneho akanyamafuti. mpaka nimero yaba adafite, sinzi niba ujya umuvugisha. Oya, ntakaza ako kanyamafuti. Ntabwo kaza. Ye dogiteri, nawe kumenya ako kanyamafuti. Abantu mwize rero muragora. Oya, utuntu tutugambo nk'utwo ngutwo mushakisha ntabundi. Buriya dogiteri ntabwo ujya umenyana n'abantu bagifite byose. Bafifitse baba barize. Mbese umuntu ushakisha burya ushaka uruhembe wagize ngo bagiye bakorana udafite mu mutwe hameze gutya, ntabwo tukorana njye.